zagumya kuba hasi. Eri muratanya no twibira. Ni twari simba risaba. Ora ushinga wa cup. Cup ni uga coffee upgrade and promotion ni Rwanda. Ushinga uri weho na Jaika tsana naye. Tukaba tuteza imbere igihingwa cya kawa mu Rwanda. Kuyerekana inyongera gaciro rwose. Hanyuma niki umushinga umaje gukemura kugeza ku rwego umushinga watangiye muri 2017 imyaka 3 zanyuma mataha kuko nabivuze avuga ko je ikintu twibanzeho ni icyo cyo guhindura yumvi mindset kuko usanga abahinzi uburyo bahinga kawa kubera ko batahita banayinywa nk'uko bimeze ku bindi bihingwa aho umuhinzi anayikonsoma ugasanga ikintu cyitwa ireme ubwiza ireme ry'ubwiza bwa kawa ntibacyumvaga neza ariko ubu twatangiye dufatanyije nabo kubereka kawa nziza nko muri pepiniyeri uko bigenda uko bikorwa mu murima icyo kintu rero bamaze kugisobanukirwa ndetse n'abo muri RCCF hari ingendo shuri bagiye baza gukora kugira ngo nabo bajye kubikora mu makoperative hanyuma n'izihe mbogamizi mwagiye muhura nazo muri iki gihe kingana n'imyaka itatu mugiye kumara mukora n'aya makoperative atangiye se mbogamizi twagiye duhura nazo kuko nabivuze nyine ikintu cya mbere uko nguko byasabaga ko abantu twongera kwibukiranya imikorere ariko kandi bagomba gukorana kubahiriza igihe cy'ihinga ifumbire yo guterwa gutera imiti ibyo byose ni ibintu byasabwa ko bakomeza gukorana kandi bakomeza kandi ibindi baraza nabo kubibabwira kuko ntabwo ari inyamashiti cyangwa ntikarongi ariko muri rusange ni Je fais Maraba.
nuvango mwebwe muva murangurira murangurira abahinzi kaduhere kuri iki kibazo cy'abamwe mu bahinzi bavuga ko ibiciro byo bahabwa biba biri hasi ubundi ibiciro mu bahabwa biba bimeze gute kena ko tubahenda kubera ko dufite amakoperative dukorana nayo niyo turangurira kampani yo ntiyabashoboye ubundi ubusanzwe ikawa yanyiri ku ruhe rwego abantu bayifata gute nyine iyo muyicuruje ndebye makawa ya mbere mu Rwanda kubera ko turi producing tuza kuri local market cyangwa ku isoko ryo mu Rwanda no ku masoko yanjye mwana wacu cyo mu rwego rwa Afurika aba muhereza cyangwa se twagira ngo noneho tubwire mubona ari iki bimariye abahinzi kuba mubagurira ikawa Yani what the fuel is. We have got to go to the house. We have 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 to go to the house. Nikawa ushaka kusanga ku masoko yo mu Rwanda no ku isoko ryo hanze muri Amerika n'ahandi hose kwacu nikawa ya mbere ikawa y'u Rwanda ifatwa gute hanze y'u Rwanda aho ngaho muyijyana muri Amerika n'ahandi hose makawa ya mbere kubera ko tubanza kwisogongera kugira ngo igere no hanze nk'igiciro cyayo yigeze hanze kiba kiri kumwe kiba gihagaze gute Ni banga ry'akazi mubona se gishimishije basi yego ku masoko agenda yongera sawa murakoze batuzimiye koperative uyu mushinga ni icyo wabafashije mama Uganda ruyitonora bwa kabiri ruyigira green hanyuma ikagurishwa ariko twari tutaragera muri kagurisha tubwira nk'inyungu ubona bibafitiye inyungu bidafitiye nuko kugeza ubu ngubu koperative yacu nayo yabashije kumenyekana ku isoko abakiriya bari kubabwira iki bari kwishimira ibyo muri gukora cyangwa bishimiye uko dukora urabona ko n'ikawa yacu twebwe yamaze gushira bayikunze bivuge ko bayikunze cyane bayikunze urabona ko yarangiye none uko yarangiye se mufite izihe ngamba urabona ko bayishimiye mufite izihe ngamba nk'abahinzi nk'abahinzi ingamba dufite ubundi ni ukongerera ikawa agaciro haba mu bwiza no mu bwinshi yabari impamvu kisi ikawa yonyine ryushye cyane byatewe n'iki mu kuyifumbira neza no kuyitunganya neza bya byaratewe n'iki ubundi ubwiza bw'ikawa buturuka mu murima ku muhinzi bigakomereza mu ruganda uruganda rukayitonora rukayitunganya kugeza igeze ku kirahure nyina aho bayinywera ese mwamunywa ku ikawa namwe ubwanyu mwamuyinywaho muyinywa bigenze gute muyinywa mwamaze kwitunganya mu ruganda cyangwa ari uburyo namwe muzura kuyisekura mu kayi ikawa turayi no kuvuga ngo na yepo yaradufashije kumenya uko bayitunganya urayi tonora nyine bisanzwe tukayanika ikuma mu buryo bwa bundi bworoheje bwa giturage bw'iwacu tukayisekura twamara kuyisekura tukayikaranga twamara kuyikaranga n'ubundi tukongera tugasekura tukayibika ahantu heza ku buryo umwuka wayo utagenda igumana
bwa bwiza bwayo tukajya dukuraho gakeya dukoresha uko akumuntu akeneye mu buryo none no mugira ubutumwa mugenera abahinzi bagenzi banyu mwasize iyo ngiyo mwaturutse abahinzi bagenzi bacu icyo twababwira ni uko bakunda ikawa yabo ndetse bakamenya n'uburyo bwo kuyinywa batayihariye abanyamahanga Hari bamwe mu bahinzi bagiye binubira ibiciro bya kawa kumva bagiye bagurirwa mu gihe byagiye bishira zimugasigazwa byagiye bivugwa mwebwe se ibutsibo bimeze gute ntabwo igiciro cy'ikawa cyagize kigwa murakishimiye igiciro cy'ikawa nyine kiracyari hasi ugereranyije n'imbaraga umuntu aba yashoye mwamumva mwifuza ko byagenda gute twifuza ko ikawa nyine yagura amafaranga menshi ku buryo muhinzi bitamutera ibibazo urabona washoyemo menshi ariko ugurishije kuri make ibyo rero bigatuma umuhinzi agumya kuba hasi